Gutanga like ku ifoto cyangwa video irimo ingengabitekerezo ntago byemewe. Nkuko umuvugizi wa RIB yabigarutseho mu kiganiro yakoranye na RBA uyu munsi, yatangaje ko umuntu ugaragaza ko yishimiye cyangwa yakanze like ku ifoto cyangwa video irimo ingengabitekerezo aho aba yishyigikiye. Yongera kugaruka kandi ku bantu bakora TikTok live mu gihe cyo kwibuka ko ibyo bintu bitemewe. Murabyibuka umwaka ushize hari abagaragaye muri ayo makosa mu gihe cyo kwibuka, kuri ubu nabwo ntago byemewe. Ikindi yagarutse ku bahanzi n'ibindi byamamare babona bageze mu gihe cyo kwibuka bakava mu gihugu bakigira za Kampala na za Nairobi, yavuze ko ibyo nabyo ari ubugwari. Umuntu apostinze ikintu kirimo ingengabitekerezo ya jenoside, wangiza ugakubitaho ya emoji y'agatoki avuga yes ukalikinga bivuze iki? Ko wemeranya nabyo. Unemeranya nawe, ni ukuvuga ngo dusangiye, uri kumuha support, ni ukuvuga ngo no mu mutwe wawe already muri make wakoze cya. Ibyo rero ni ibintu abantu bakwiye kwirinda, gukwirakwiza ngo gusharinga. Niyo navuze ngo kwibuka ni ibya buri muntu wese, si iby'igice kimwe, si ibyo kuvuga ngo ni ibya ordinary citizen ngo wumve ko niba ukora ahantu runaka ngo ntibikureba, ngo niba uri umuhanzi uri umusitari nk'uko bita wumve ko bitakureba. Oya, umwaka washize twabonye abateshutswe bakora ibiganiro kuri TikTok, ubona rwose byo kwishimisha. Oya, kwibuka n'ibya twese, ntabwo icyo gihe ari igihe cyo kuvuga ngo ugiye muri TikTok. Umwaka ushize twabonye hariho n'abahanzi bapreferaga kuva mu gihugu bakajya gukorera ubuhanzi ahandi. Ni ukuri icyo ni igikorwa cy'ububwa, ni igikorwa cy'ubugwari. Ntabwo wajya uza gusarura amatunda iki gihugu cyagezeho mu gihe cy'amaho, igihe turi ku rugamba ngo wuhunge. Ni ubugwari pe. Kwibuka ku nshuro ya 32 biregereje. Gahunda y'ibikorwa byo kwibuka by'umwihariko icyumweru cy'icyunamo iteye. Twakomeje kubisobanura kenshi, ariko reka nongere mbisobanure neza haveho urujijo. Ku itariki 7 Mata, bwo ni kuwa kabiri ejo bundi, hazatangizwa ibikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu hose. Ku rwego rw'igihugu bizatangizwa ku rwibutso rwa Kigali mu gitondo mbere ya saa sita, habe ibiganiro ndetse habe n'ubutumwa nyamukuru abaturage bazakurikira. Hanyuma rero mu midugudu mu gitondo, mu midugudu yose abaturage bazahura mu midugudu. Ubwo bazabaha gahunda, ariko no guhera saa 2 saa 3 habe ikiganiro muri buri mu midugudu. Noneho ikiganiro cyarateguwe kirahari, ikiganiro habeho no kungurana ibitekerezo ku icyo kiganiro. Ni ikiganiro cy'amateka kinagaragaza icyerekezo cy'igihugu, ubumwe bw'abanyarwanda, aho tugana n'ibyo tugomba kwirinda. Bize rero kurangizwa no gukurikira ubutumwa nyamukuru buzatangwa mu gihe igikorwa kiri ku gisozi kizaba kiba. Hose mu gihugu tugikurikire kuri radio za televiziyo zitandukanye. 1994 umwaka usa n'iyindi kuri kalendari, ariko ukaba umwaka wijimye mu mateka y'u Rwanda. Umwaka ubumuntu bwabuze, amajwi atabaza atagira uyasubiza niyo yumvikanaga mu misozi igihumbi mu mutima wa Afurika. Iminsi 100 gusa, miliyoni irenga yahuwe uko yaremwe. Abana babura ababyeyi, ababyeyi bicirwa abana mu maso batabasha kubatabara. Ariko babawe ikiko turi wacu ndayigenda ikabushome bibaza ni mama koko arara he. Niba warisenana yandema neza gukunda. 1994 wabaye gusoza umugambi wa jenoside wateguwe mu gihe cya Repubulika ya mbere n'iya kabiri, dore ko zabaye ibihe by'akaga ku batutsi. Zarabavanguye zibaheza ku byiza by'igihugu, nkaho ibyo bidahagije barameneshwa. Itegurwa rya jenoside kandi ryumvikanye mu mvugo z'urwango ku banyapolitike bari barabaswe n'ingengabitekerezo ya jenoside. Amagambo yabo yabaye inkota yifashishijwe mu gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside. Tariki ya 28 Werurwe 1994, Ferdinand Nahimana, umwe mu bacurabwenge ba jenoside, yanditse inyandiko ishishikariza ukwishyira hamwe kw'abahutu bakarwanya abatutsi muri gahunda ya jenoside bitaga autodefense civile. 29 Werurwe 1994, Generali Deogratias Nsabimana wari umugaba mukuru w'ingabo yakoresheje inama yo kunoza imikorere ya autodefense civile, byari bigamije gushishikariza abahutu kwica abatutsi. Inama yateraniyemo abayobozi b'umujyi wa Kigali, abagisirikari, abo mu mashyaka ya Hutu Power, impuzamugambi n'interahamwe
hanatangwa intwaro ziyongera ku zari zaragiye zihabwa interahamwe kuva mu 1992. Muri izi mvugo z'urwango isi ntizibagirwa umunyapolitike Leon Mugesera wari visi perezida w'ishyaka MRND muri perefegitura ya Gisenyi icyo gihe, akaba yari n'umwarimu muri kaminuza nkuru y'u Rwanda. Uyu yibukirwa ku mbwirwaruhame Rutwitsi yavugiye ku Kabaya mu karere ka Ngororero ku 22 Ugushyingo 1992. Muri iyo mvugo ye yakangishaga ko abatutsi bazasubizwa aho yitaga iwabo muri Ethiopia banyuze muri Nyabarongo. Uyu mugabo ufite impamyabumenyi y'ikirenga doctora cyangwa PhD kuri ubu yakatiwe gufungwa burundu kubera uruhare rwe muri jenoside. Nahoze nganira na perezida wa Rayon Sport tariki 20 Werurwe 1994. Perezida Habyarimana yakiriye ikipe ya Rayon Sport i Kigali ku kibuga cy'indege cya Kanombe, bakomereza kuri hoteli ye Rebero L'Horizon. Yahavugiye ijambo ryacaga amarenga ya jenoside yuko mu buzima bwe atigeze yemera gutsindwa, ko ndetse iyo yakinaga umupira yabaga ari myugariro cyangwa defenseur, uwashakaga kumucaho atatinyaga kumuca ukuguru. hari impamvu ntabahitaga umupira waramenekaga cyangwa se baza ukavunika ukuguru. Ababisesengura bemeza ko aya magambo yacaga amarenga ko aho gushyira amasezerano yarusha mu bikorwa, Habyarimana yari kwica abayashaka. Ni nacyo yari yatangaje tariki 15 Ugushyingo 1992 ari muri stade ya Ruhengeri muri meeting ya MRND. Abwira interahamwe ko igihe nikigera azabambika bakamanuka, ni ukuvuga kujya gukora jenoside. Colonel Bagosora Theoneste we yari umuyobozi mukuru w'ibiro muri Minisiteri y'Ingabo zatsinzwe FAL ubwo jenoside yakorwaga. Inyandiko nyinshi zigaragaza ko ari umwe mu bahezanguni bari mu butegetsi bwa Habyarimana, wakunze kugaragaza kenshi ko abahutu n'abatutsi badashobora kubana mu Rwanda. Bagosora muri Mutarama 1993 yari mu ntumwa zahagarariraga u Rwanda mu nama ya Arusha ubwo hemezwaga igice cy'amasezerano y'amahoro kirebana no gusaranganya ubutegetsi. Icyo gihe ntiyemeye byavuyemo, yasohotse arakaye cyane, aravuga ati natashye ngiye gutegura imperuka y'abatutsi. Nubwo Bagosora yavuze bari ku amateka agaragaza ko iyi mvugo yazanywe bwa mbere na Kayibanda ubwe wayoboye Repubulika ya mbere, nk'uko Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene abigarukaho. Ati mw'abatutsi mwe ntiyarabwiraga Abanyarwanda bose ati inyenzi zateye, ariko ziramutse zigaruye Kigali nubwo bitashoboka, izaba imperuka kandi yihuse y'ubwoko bw'abatutsi. Izaba imperuka ku itariki 21 z'ukwa 12 1963 kuri Radio Rwanda. Uwo ni perezida wa Repubulika Kayibanda. Mwumve ko n'iryo jambo gutsemba imperuka Kayibanda yarikoresheje icyo gihe. Hari abajya bakeka ko ryahimbwe na Bagosora muri 1993. Ryatangijwe na Kayibanda. Bagosora rivuga mu mwaka wa 1993. Hari hashize imyaka 30 Kayibanda bivuze kandi abikoze. Yavuga ngo agiye gutegura apocalypse. Yego. Itangazamakuru naryo ryabaye umuyoboro w'imvugo z'urwango kuko iririmo ibinyamakuru nka Kangura, Radio Televiziyo Libre de Mille Collines RTRM byanyuzwagaho amagambo asesereza abatutsi buri munsi. Muri nimero yacyo ya 6 yo mu Kuboza mu 1990, ikinyamakuru Kangura cyasohoye inyandiko y'amategeko 10 y'abahutu yemezaga ko umuhutu wese ukorana n'umututsi ari umugambanyi. Naho muri nimero yacyo ya 9 iyo muri Gashyantare mu 1991 cyandika amagambo agira ati mureke tumenye inkotanyi maze twese tuzitsembatsembe. Naho mu 1993 gisohora inyandiko yavugaga ko inyenzi ibyara inyenzi. Aya magambo yose yavuzwe n'abategetsi, abanyapolitike n'abanyamakuru yagiye acengera mu mitima y'abaturage buhoro buhoro, yatumye bamwe batangira kubona ubwicanyi nk'inshingano aho kuba icyaha. Noneho ubwo muri 1963 mu gihe cy'ibyumweru 2 rwose ho jenoside yarakozwe mu Rwanda, Gikongoro ahitwa Cyanika, Kaduha, Kibeho, abatutsi barenga 15,000 baricwa mu gihugu hose. Prefecture ya Gikongoro, Igitura Gikongoro. Gikongoro nyine niyo yishwe mu beshi. Ubwo umwaka wari wabanje 2,000 ibyumba biyongere kuri 12 na 5 byo ku Gikongoro mu mwaka ukurikiyeho. Mu gihugu hose rero
habaruwe abatutsi bagereranyije barenga 35,000 hose mu gihugu. jenoside yarahagaritswe, u Rwanda rutangira inzira y'ubumwe n'ubudaheranwa imaze no gushinga imizi. Ni igihugu kandi kiri maso kiteguye guhangana n'uwo ari we wese aho yaba ari hose wagerageza kugarura izi mvugo n'imigirire yisa nazo. U Rwanda kandi rwakurikiraniye hafi amagambo rutwitse aherutse gutangazwa n'uwari umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, wavuze amagambo arimo ivangura n'irondakuku abivugiye kuri televiziyo icyo gihugu. Ibi byose ni amateka abitse isomo rikomeye rivuga ko amagambo afite imbaraga. Iyo akoreshejwe nabi ashobora kuba intwari isenya kurusha imbunda, iyo akoreshejwe neza ashobora kubaka amahoro n'ubumwe. Theogene Twibanire, Igicumbi. Tariki ya 7 Mata, u Rwanda n'isi yose twatangiye kwibuka ku nshuro ya 32 jenoside yakorewe abatutsi mu cya 1994. Insanganyamatsiko izakomeza kuba kwibuka twiyubaka. Tuzazirikana amateka yatumye haba jenoside yakorewe abatutsi, urugendo rwo kubaka u Rwanda rushya, ndetse n'ingamba zo kurwanya no gukumira icyahungabanya ubumwe n'ubudaheranwa bw'Abanyarwanda, cyane cyane hashingiwe ku bibera mu karere. Uyu mwanya hano kuri Jeanne Paul Official nshaka kubasangiza inyoborabikorwa ijyanye n'ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 32. Kanda subscribe tujye twibanira buri munsi. Ngaho ntiza amatwi tuganire kuri iyi nyoborabikorwa ijyanye n'ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 32. Icyumweru cy'icyunamo, tariki ya 7 Mata 2026. Ku rwego rw'igihugu, icyumweru cy'icyunamo kiratangirizwa ku rwibutso rwa jenoside rwa Kigali, ari naho umuhango wo kwibuka urabera ku rwego rw'igihugu. Hateganyijwe urugendo rwo kwibuka Walk to Remember ruzatangirira ku karere ka Gasabo rugasorezwa muri BK Arena ahazabera umugoroba wo kwibuka. Ibi bikorwa bizanyuzwa kuri radio na televiziyo by'igihugu. Mu turere, icyumweru cy'icyunamo kizatangirizwa ku rwibutso rw'akarere cyangwa se urundi rwibutso ruzagenwa n'akarere. Mu midugudu yose hazaba igikorwa cyo kwibuka kizarangwa no gutanga ibiganiro no gukurikira ubutumwa bw'umunsi. Kuri uwo munsi, ibikorwa byose n'indi mirimo byemerewe gukomeza nyuma y'igikorwa cyo kwibuka. Ibikorwa by'ubutabazi, farumasi ziri ku izamu, ibitaro n'amavuriro bizakomeza guha serivisi ababigana. Hoteli zizakomeza guha serivisi abazicumbitsemo. Icyumweru cy'icyunamo, tariki ya 7 kugeza tariki 13 Mata 2026. Kuva tariki ya 7 kugeza tariki ya 12 Mata 2026 hateganyijwe ibikorwa byo kwibuka ahantu hatandukanye mu gihugu ku matariki yateganyijwe n'inzego zibishinzwe. Ku rwego rw'umudugudu nta bindi biganiro biteganyijwe uretse ikiganiro kizatangwa tariki ya 7 Mata 2026. Tariki ya 11 Mata 2026 mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro hazaba urugendo rwo kwibuka ruzatangirira muri IPRC Kicukiro rusozwe n'umugoroba wo kwibuka uzabera ku rwibutso rwa Nyanza. Ibikorwa by'ubucuruzi, siporo z'abantu ku giti cyabo, imyitozo y'amakipe, indi mirimo itunze abantu n'ibyara inyungu bizakomeza gukora mu cyumweru cy'icyunamo. Mu cyumweru cy'icyunamo, ibendera ry'igihugu rizururutswa rigezwe hagati. Ku bisobanuro birambuye hakurikizwa ibiteganywa n'itegeko nomero 15 akarongo kaberamye 2016 ryo ku itariki ya 2 Gicurasi 2016 rigenga umuhango wo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, imicungire n'imitunganyirize by'inzibutso za jenoside. Tariki ya 13 Mata 2026 no gusoza icyumweru cy'icyunamo. Ku rwego rw'igihugu, icyumweru cy'icyunamo kizasorezwa ku rwibutso rwa jenoside rwa Rebero.
Kuri uwo munsi hibukwa kandi abanyepolitike bishwe bazira kurwanya umugambi wa jenoside. Nta bikorwa byo gusoza icyumweru cy'icyunamo biteganyijwe ku rwego rw'akarere. Gahunda y'igikorwa cyo kwibuka. Igikorwa cyo kwibuka jenoside ntikirenza amasaha 3. Gahunda y'igikorwa cyo kwibuka: kumenyesha gahunda no gufata umunota wo kwibuka, isengesho ry'umuntu umwe uhagarariye amadini ku babyifuza, n'ijambo ry'ikaze, ikiganiro kijyanye no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, indirimbo yo kwibuka cyangwa umuvugo, ubuhamya kuri jenoside yakorewe abatutsi, indirimbo yo kwibuka cyangwa umuvugo, ubutumwa bw'uhagarariye abashyinguye ababo igihe igikorwa cyo kwibuka cyahujwe no gushyingura imibiri yabonetse cyangwa yimuwe, ubutumwa bw'umuryango ibuka, indirimbo yo kwibuka cyangwa umuvugo, ubutumwa bw'umushyitsi mukuru. Igikorwa cyo kwibuka mu bigo bya leta, ibyigenga, iby'abikorera na ambasade z'ibindi bihugu mu Rwanda bizakorwa ku munsi watoranyijwe hagati ya tariki ya 8 Mata na tariki 3 Nyakanga 2026. Buri rwego rwishakira utanga ikiganiro ubifitemo ubumenyi, yaba umukozi warwo cyangwa uturutse ahandi, akifashisha inyobora-kiganiro yatangajwe na Minubumwe. Kwibuka mu mashuri: ubuyobozi mu bigo by'amashuri bushyiraho komite ishinzwe gutegura igikorwa cyo kwibuka. Iyi komite ikurirwa kandi igakurikiranwa n'ubuyobozi bw'ikigo. Ibigo by'amashuri bizateganya umunsi wihariye wo kwibuka no guhabwa ikiganiro, gusura urwibutso aho bishoboka mu gihe abanyeshuri bazaba bavuye mu biruhuko, kandi kigakurikiza gahunda isanzwe yo kwibuka. Umwanya wa misa n'uw'amateraniro mu gikorwa cyo kwibuka. Misa n'amateraniro ntibishyirwa mu gikorwa cyo kwibuka, ariko mu gihe icyo gikorwa cyateguwe n'umuryango ushingiye ku myemerere cyangwa ibigo bishamikiye kuri iyi miryango byemewe n'amategeko, hagamijwe kwibuka abayoboke cyangwa abanyamuryango babyo bishwe muri jenoside, bikorwa hakurikijwe imyemerere yabyo. Kwibuka mu bice n'ahantu hiciwe abantu muri jenoside yakorewe abatutsi. Ahantu hiciwe abantu bahahungiye cyangwa bahakusanyirijwe muri jenoside yakorewe abatutsi, abateguye bashobora guteganya undi munsi wo kwibuka ujyanye n'itariki abo bantu biciweho cyangwa undi munsi batunganiye, bigakorwa hagati y'itariki 8 Mata na tariki 3 Nyakanga 2026. Kwibuka imiryango yazimye: buri karere kazategura umunsi wihariye wo kwibuka imiryango yazimye, kandi iki gikorwa ntikirenza amasaha 3 nk'uko biteganyijwe kuri gahunda y'igikorwa cyo kwibuka. Umugoroba w'ikiriyo: umugoroba w'ikiriyo ubanziriza umunsi wo kwibuka cyangwa gushyingura imibiri y'abazize jenoside, usozwa bitarenze saa 4 z'ijoro. Urugendo rwo kwibuka bitabangamiye urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu. Urugendo rwo kwibuka rushobora gukorwa mu gihe rwemejwe n'inzego zibifitiye ububasha. Icyo gihe hirindwa gufunga imihanda, inzira n'ibindi bikorwa, kandi rugakorwa mu ituze. Gusigasira amateka: mu rwego rwo gusigasira amateka, inzego zose zateguye igikorwa cyo kwibuka zifata mu buryo bw'ikoranabuhanga amashusho n'amajwi by'icyo gikorwa n'ubuhamya bwatanzwe. Minubumwe ikagenerwa kopi y'ibyafashwe inyuzwa kuri imeri kwibuka@minubumwe.gov.rw. Ikoreshwa ry'ibirango bitangaza igikorwa cyo kwibuka. Amabwiriza agena uko ibirango byifashishwa mu bikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ni ibyemejwe gusa. Biboneka ku rubuga www.kwibuka.rw. Mu rwego rw'isuku rusange no kubungabunga ibidukikije, inzego zose zirakangurirwa gukoresha ibyapa, billboard, screen, teardrops, pull-up banner cyangwa agasanduku kabugenewe, branded box. Nyuma y'icyumweru cy'icyunamo, ibirango byo kwibuka biramanurwa. Bishobora kongera gukoreshwa gusa igihe hateguwe igikorwa cyihariye cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Muri iki gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 32 jenoside yakorewe abatutsi, abaturarwanda muri rusange by'umwihariko urubyiruko barashishikarizwa kwitabira ibikorwa byo kwibuka no gukurikira ibiganiro bizatangwa ku maradiyo, televiziyo n'imbuga nkoranyambaga. Kwibuka twiyubaka
bikorewe i Kigali tariki ya 16 Werurwe 2026. gahunda y'ibikorwa byo kwibuka by'umwihariko icyumweru cy'icyunamo iteye twakomeje kubisobanura kenshi ariko reka nongere mbisobanure neza haveho urujijo. Ku itariki 7 Mata ubwo ni kuwa kabiri ejo bundi hazatangizwa ibikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu hose. Ku rwego rw'igihugu bizatangizwa ku rwibutso rwa Kigali mu gitondo mbere ya saa sita, habe ibiganiro ndetse habe n'ubutumwa nyamukuru abaturage bazakurikira. Hanyuma rero mu midugudu mu gitondo, mu midugudu yose abaturage bazahura mu midugudu, ubwo bazabaha gahunda ariko ni uguhera saa 2 saa 3 habe ikiganiro muri buri mu midugudu. Noneho ikiganiro cyarateguwe kirahari, ikiganiro habeho no kungurana ibitekerezo ku icyo kiganiro. Ni ikiganiro cy'amateka kinagaragaza icyerekezo cy'igihugu, ubumwe bw'abanyarwanda, aho tugana n'ibyo tugomba kwirinda. Bize rero kurangizwa no gukurikira ubutumwa nyamukuru buzatangwa mu gihe igikorwa kiri ku Gisozi kizaba kiba. Hose mu gihugu tugikurikire kuri radiyo, za televiziyo zitandukanye. Noneho nyuma ya saa sita abanyarwanda bazajya mu bikorwa byabo. Ibikorwa byabo bibatunze, imirimo izafungurwa, amasoko, ibikorwa byose bitunze abantu bizafungurwa bikorwe nyuma ya saa sita. Ndetse no mu cyumweru cyose ibikorwa bitunze abantu ni ukuvuga amasoko, farumasi, byose mbese imirimo. Kandi nanasobanurwe ko za siporo, abakora siporo ku giti cyabo kujya muri za gym kugira ngo umubiri utungane ni ngombwa, ntabwo bibujijwe, ntabwo bigomba gukorwa. Kubishaka rwose bigomba gukorwa. ubwo za shampiyona nizo zizaba zihagaze. Ikidakorwa kuko turi mu kiriyo ni amarushanwa y'imikino agamije kwishimisha, imikino cyangwa se tuvuge, ariko menya itagikora yindi yo gutega. Ariko za shampiyona ni ukuvuga amakipe yahuye, ariko ibikorwa by'amakipe yitoza gukora za entrenoma ibyo birakorwa. Misiri kuri gym kubera imiziki tuzi bakoresha muri gym, ariko abantu bashobora kwibaza bati iriya miziki yo muri gym abantu bazayicuranga nyine bakore gym. Ntabwo ari imiziki ishinyagura, byumve. Ikigamijwe ni ukugira ngo ubuzima bw'abantu bungabungwe. Kwibuka ntabwo bihagarika ubuzima, cyane cyane no kugira ngo ubuzima bw'abantu bugende neza. Kimwe mu bituma ubuzima bw'abantu bugenda neza ni siporo. Ntabwo hagarika siporo ntabwo igomba guhagarara. Ibizahagarara muri iyo minsi ni za shampiyona, amarushanwa n'imikino y'amahirwe. Y'amahirwe ariko iracyakora simbizi. Birahari naho rwose byumvikane gutyo. Siporo yaba ikozwe n'umuntu ku giti cye, yaba ikozwe n'abantu mu magurupe bari hamwe. Nyuma ya saa sita tariki 7, nyuma ya saa sita tariki 7. Ariko n'indirimbo izo zije ari indirimbo nyine zishinyagura muri zisinyagura ntizemewe. Hari indirimbo zishobora gufasha gukora siporo ariko ziteye neza, zijyanye na ritme ibyo abantu babireba. Ariko humvikane ko ikintu cyo gufunga uko byakorwaga oya ntagihari. Ubwo ni mu cyumweru cyose nuko ubuzima buzaba bumeze, no gukomeza iminsi 100. Ubwo tariki 7 umunsi ibikorwa bihari nibyo bya mbere ya saa sita gusa cyangwa ibindi? Ku rwego rw'igihugu i Kigali hazaba n'urugendo rwo kwibuka. Urwo rugendo rwo kwibuka ruzahagurukira hariya ku karere ka Gasabo, hari ibiro by'akarere ka Gasabo bita walk to remember. Yes, mu cyongereza walk to remember. Ni urugendo rwo kwibuka, urugende rugere kuri Beka Arena. No kuri Beka Arena habe umugoroba w'ikiriyo. Urugendo rwo kwibuka icyo runamaze byumvikane ntabwo ari ukugenda gusa, ni ukugenda tuzirikana urugendo rubi rwa jenoside rwakoreshejwe abatutsi bajya kwicwa cyangwa bariho bicwa. Ni uburyo bwo kubizirikana, kubishyira ku mutima, twifatanyije nabo. ngira ngo iminota yadushiranye, ariko ubu ni iki musaba abanyarwanda noneho muri iki cyumweru cy'icyunamo? Abantu cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga turabonaho abajene benshi bakurikira gahunda zitandukanye, ariko n'abanyarwanda mu byiciro bitandukanye. Mu cyumweru cy'icyunamo n'amezi 3 y'iminsi 100 yo kwibuka ho n'icyo abanyarwanda basabwa muri rusange. Icyo dusaba abanyarwanda twese ni ukwishyira hamwe, ni ukwishyira hamwe, igikorwa kwishyira hamwe kurushaho. Dusanzwe muri turi hamwe, ariko noneho muri iyi minsi yibutsa uburemere bwa jenoside yakorewe abatutsi, ni ukwishyira hamwe nk'abantu n'ubundi b'abanyarwanda dusangiye ibyo byago.
ni ibyago kubera ko twagize ibyago bya leta mbi yabiteguye ikica icyiciro cy'abanyarwanda. Tugomba rero kwishyira hamwe tukabazirikana tukabibuka kandi twishyize hamwe tunarwanya ingengabitekerezo ya jenoside, urwango, ivangura n'ibindi ibyo ari byo byose byaganisha ku kudutanya. Gukorera hamwe, kwishyira hamwe no kugira icyo cyerekezo kimwe. Icya kabiri ni no kuba hafi. Iyi minsi yo kwibuka igeze, hari abarokotse jenoside bafite intege nkeya, cyane cyane bari bonyine, bitera akababaro, bikongera bikabyutsa akababaro, ugasanga agahinda kiyongereye, bagize intege nkeya. Abo bantu ni ukubaba hafi. Mu midugudu barabazi, ni ukubaba hafi tukabegera, tukumva ko dusangiye aya mateka kandi tugomba no kwegera b'intege nkeya. Tukazirikana rero ko nanone tugomba kongera gushyira ubwa bumwe bwacu hamwe mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside twavugaga iri mu karere naho igaragara hose ku mbuga nkoranyambaga. Tukayamagana, tukumva yuko ushaka kongera kudutanya, kongera kudusenyera igihugu, tugomba gushyira hamwe mu kumubwira ngo oya, turabyanze, abanyarwanda ntitugomba kongera kwemera udusenyera igihugu. Turashaka igihugu kimeze neza, gikomeza gutera imbere, gikomeza kwiyubaka, kidakeneye gusubira muri iyo politiki y'ivangura n'irondabwoko ya Habyarimana n'abatekereza nkawe.